ashize hamwe ake agomba tozo rukundo shuti abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico umuseke weya mutegurirwa n'umushinga la benevolencia. Duheruka nambara ubukeye se washemagiye kumugwa gituma aho yari yibereye n'umukunzi we batamuriza. Byaje kugarukira he? Reka ntangire mwiyumvire. Yamanye, ese ni wowe wari unyivuganye, Mariti? Wiriwe nawe mugiye? Ahubwo zuturutse, uko njya kubona nkabona uri mu muhanda mbarubuke. Iyi modoka nyitagira ferizi, fata vuba. Banguye vuba nyimba n'umwambi. Yewe. Wowe ibyo ntibikabe rwose. Ni umunsi wari utaragera, naho ubundi. Cyakora yaba undi utari wowe, rwose nari kugira ngo yari yabigambiriye. Ariko wenda kwizera, ntabwo wanyifuriza ibyago. Oya, nta nubwo nabirata mu nzozi. Ese ejo ndi kubona ko nyine turuka kwa Shema, mbona usa nawe ugenda wivovota, byo byagenze bite mbarubuke? Mariti, nise urambaza iki ko kubyara kuba ari ukugorwa nta kindi? Ye. Burya nari maze kugundagurana na cyangirwa muhungu yanjye ngo nishema imbuza kwinjiriwe ngo ntarebe ishyano ry'umukobwa yari yivugikanye mu nzu. Ntiyumvira mu gihe hanyuma se ko Shema ari umusore ugeze no mu gihe cyo gushaka urumva ko yari yiheranye inkumi baganira hari icyo ariko se yakoze mva nawe cyakora nanjye ndumva wa mugani erega mbaye twese bire bihe twabinyuzemo gusa icyo numva neza nticyatumye kubuza kwinjira mu nzu cyakora yari irindije rwose iyo mubona nari kumunika. Igihe namubwire ko ntashaka banyaze batamuriza rwose ntabwo ajya yumva. Ese niwe bari kumwe? Reka abandi bahuza urugwiro buriya barashimanye. Umukobwa se wemeye kuva mu nzu urumva. Reka nagende uwo munyamuhumurokazi. Yabuze abandi bazima ariko ko ari cyo mpora mubwira. Ariko yakwirongora Chantal ariko njya mbona baziranye cyane ra. Harabura iki? Hari uko ntamugize se? Ngo umwe. Uriye se si wa munyamuhumuru gakwera ko mbona bigutangaje se uyobewe ko yafunguwe wasanga mbaro bacyo yari hataramye ko n'imanza zaba zigiye gutangira ashwida banabwiwe nande se Mariti bimpe neza se vongo imanza zabo ziri hafi gutangira da ntabwo akoya n'akazi mabo ngo bafunguye kuko bemeye icyaha ahubwo ni ukwitegura kujya gutanga ubuhamya kugira ngo hazabone ko ibimenyetso simusigaye bihamya icyaha ese mayo konza abanyamuhumuro ubwo ntihagira ubashinja zarara ku isi njye nibaza niba umutekano w'abatangabuhamya utazabugerwa ku mashyi cyakoze ibyo byo ato ese ubundi turajya kubashinja ngo bibagarure ibyo badusahe cyangwa ngo bubake amazu yacu batwitse yewe turate igihe cy'ubusa gusa ahubwo icyo nahise nibaza nyumva ko izo manza zigiye gutangira nuko mu nyine babaca amazi atazahabwa bituga bakabugama banabikoraga amayi abanyamuhumuro murabaza ariko icyo nzi ni uko niyo batabaha izo zabituga bashobora gushyirwaho iterabwoba ugasanga bibangamiye ubwigenge mu mikorere yabo ariko rero mugira nawe mbarukeye nubwo impungenge zacu zifite ishingiro nanone ntitwakwipfumbata ngo tube kwicyo dufashe ubutabera kuko twaba tubaye ibigwari mukahe ndakunde kondorera iby'isi n'amabanga nyamara yuriyana kwiherana ibibazo si wo muti kuko nk'uko twagiye tubiganira kenshi yewe iyo ugize ubitekereza biragufasha ukumva uruhutse ku mutima erega impamvu ntinya kubikubwira nuko mbona ikibazo mfite nanjye shobora kuba narakigize mu ruhare wikwirenganya hari igihe wasanga nta ruhare ufite yewe umva rwose ntakubeshye muri iyi minsi ibyanjye imbwa zabirwaniyemo pe yo nukwihangana nyabusa iminsi irakurikirana ariko ntisa none se mukahirwa kuko uva nshwa niye na Martin isigaye numva ndi nyakamwe nkumva nta cyizere cy'ejo hazaza mfite ubwo urumva yo ibyo ni ibisanzwe cyane cyane iyo mwari mumenyeranye kandi wenda yaranagufatiye runini ndeka hanyuma se ukaba wishinja iki kwavuze ngo wabigizemo uruhare none se nyabusa ko ninjye wamweretse ko ntamushaka bikamuviramo gufata icyemezo cyo kutazongera kunsura wumva bitababaje kuko umva rero Yuriyana ndakumva niba kuko wumva ibyo byarakurenze
kandi ukabona ari wowe ufite urufunguzo rw'ubwo bucuti mwari mufitanye. Uzashaka kumwegera mu biganire. Aha, umuntu utanakinsuzanya busa ubwo namuhinguka imbere. Reka tube tubisubitse ndabona gitindi gihaye maje nta wamukira yaraje koko. Dore kandi ndabona Marite nanyuzeho. Uramubonye? Eh koko. Ariko gusa. Simbyumva gusa. Use ntiyambonaga koko. Gihaye mase kuje bisotomba bigenze bite? Kumana na mahoro mukahe cyane cyawo se ngo ni Maritini kintu byo ndo mukanwa do kinyanduje ni shati yo disara guhindanije kuko yo usuka muteye byo ndo ti inyara muhindanye buriya ngewe mpise mwanga yuriye ko nawe ntuza tumagara ku hano rwose yewe nta kinyo upfuragira ubusarare bagasanga ngewe ntaguri yange ubwo se wabona amafaranga yo kugura imodoka gihaye umwe byera nawe none se buriya we yarayivukanye Uzikusetsa koko? Yego koko ratagihayi. Haguma amagara ibintu byo nibishako. Chakuzara guhemukiye koko rwose. Ndeka. Yazana ngo mwege cyo mukure rwose. Wari kumukorera iki se gihayi? Yihangane rwose. Uyihangane. Mbere yo kugusoma nko asanzwe bigenza. Yari kubanza kansoma maze kanyunyuza ibyo no byose ntaye mukanwa. Hanyuma kwa nagukurikizaho. Kuri hangaye se gihana nkangiragane. Eh samvura we. Sinzo wongiye kugira cyo nibareza yafa ugasantire. Murugo mwari muraho ariko. Yewe, turaho nawe cyabukira. Eh. Turengize n'Imana ndakubonye. Nibiki? Ibyo numva ngo by'imanza z'abanyamunkuru. Nawe warabyumvise. Eh, ni nkuri shaje. None uhura utanazi ko gakoya nakazi mabare ku. Ibyo byaraye bingezeho. Ako ibyo by'imanza naraye mbimenye niviriye mu kabari. Eh. Iyo gahunda irahari rwose ku buryo abantu batangiye kwibaza ikiza kurikira izo manza. Bamwe baragira bati se nibaramuka batsinzwe bazemera kuturiha. Bazasaba imbabazi se. Mbese ubu tubihanze amaso. Ariko nanone ikibabaje no gusanga ari abasaba imbabazi bagira ngo barekurwe. Nubwo hari n'abandi bicuza koko ibyo bakoze. Uvuga ibyo kuriha se, buriya hari icyo basigaranye. Cyangwa tuvuge ko bagaruye ibisahura noda. Namuze se bashenye bazongera bayubake. Cyakora rya yo byose maze ramuzicuwe neza ukuri ko ibyawe kukagaragara byafasha cyane imisozi yombi gutangira gukemura ibibazo byawe oya nangi ibyo simbishidikanye kuko nubundi ubutabera nibwo nkingi y'ubwiyunge cyane cyane ku bantu bagize ibibazo nk'ibi byacu erega nuko uri kukagaragara kuko buriye kuvuzwe neza bifasha abahotewe n'abakoze ibyaha gutangira gukira ibikomere byo ku mutima nibyo rwose none rero nuko itegura tukazajya gutanga ubuhamya bw'ibyo badukoreye rwose ni ngombwa kuko birakenewe cyane Si byose sanabwiraga umugore amugenga akanaro twatse. Ngo warumva ari kujya kwihamenya yabasetsira. Iyamenya yabasetsi se arumva twese nitwinumira kwa kuri twavuga kuzagaragara gusa ahubwo. Ahubwo sambo. Nuko umfasha tukumvisha abantu nkabo badashaka ko dufasha ubutabera bakabivuzimo bakagibumwe. Igihe kiregeze rwose. Tugomba kureba abanyamanzi bose tukabumvisha ibyiza byo kugaragariza ubutabera byatwaye. Aho ndi wa mugani wajya kumva kumva arabare kweda ngo iminyetso byabuze. Nukuri shema. Karame. Umunsi w'ejo sinzabibagirwa pe. Ariko buriya kwitambika mu muryango wabitekereje ute? Kwe batamuriza nuko data utamuze. Iyo aramuka gusanze hari iwanjye. Wowe batamuriza? Inzaba yarayidusenyeye hejuru do. Yakora buryo nakora abagabo muze kwihagararaho pe. Narenze kuri ubugeraho ukamureka kinjira. Niho riri kize. Ubwo ari data uragira ngo yapfa kunyinjira mu nzu kabonye. Ndakareka. Nangereraho nari nihishe munsi ya ya mesa. Nari nandagazwa ku buryo numvaga ari buze kwansaga nta kabuza. Nari nashinze ibirindiro ye ntiyari kuhansimbura. Yewe. Ariko ibyo aribyo byose ngira ngo yarabizi neza ko ndimo. Mvasha. Ko byose nabikurikiranyira.
ngo yavuye mu rugo avuga kaje kudutsinda twembi ko ngo arwamubwiye ko yakubonye uzana ariko rwose iki gihe ugikomeje kubuduka imbere y'uru rukundo rwacu kizagera aho gitamuruke atamuri kembi ufitiye icyizere kandi burya mu bigeragezo nk'ibi ni nabwo urukundo rukomeza gushinga imizi shema karame iyo nibutse ingorane twanyuzemo kuva twamenyana nkareba rwose n'izi ngizi duhangana na z'ijoro n'umunsi numva ntangiye kwiheba yo sha ntukiheba atamuri kuko jya nemeza ko ibi turimo ari amasomo y'ubuzima hanyuma se batamuri karame nyuma y'ibi bigeragezo nge nawe tuvuyemo erega uravuga ngo tuvuyemo ukagira ngo byararangiye ubuse sha naje kubunda muri salon nsetse babarere nari ncitswe sha gusa icyo nashakaga kukubaza ubuntu ubuzima tuzabukomeza umwe ukunda ukwe kugeza ryari bwo none se wowe urumva twakora iki shema nagira ngo mbese kugira ngo tubashe kuva muri ibi bigeragezo ceceka manze menye uwo muntu ko manze shema ibyo ubona wabimenya wasanga ari papa wawe ugeze hano Mutuze twumvikane. Uwitwa Gakwaya? Ndahari. Ushobora kwigira imbere. Uyu munsi tugiye gukurikirana urubanza rwa Gakwaya mwene rwa Bihuku na Nyiramisundwe tuyu muhumuro. Byaregwa ni ibikurikira. Kuba mu ijoro ryo kwa cyenda Nyakanga umwaka ushize yari twikiye ijoro hamwe n'abo bari kumwe bagatwikira kandi bagasahura ingo zo kwa Samvura kwa Bibindi no kwambara ubukeye. Cya kabiri kuba muri iryo joro kandi ari umwe mu bashoreye inka z'abanyabumanzi akazibagira mu rutoki rwe. Cya gatatu kuba mu kabari ke ariho hakorerwaga inama zo gutera abanyabumanzi. Cya kane kuba ari umwe mu bateguye kandi bagashyira mu bikorwa imigambi mibisha yo gutera abanyamahanga. None Gakwaya ibyo iregura bivugaho iki? Umwanya ni wawe kwiregura. Murakoze kuba mumpaye umwanya wo kugira icyo mvuga ku byo ndegwa. Banyakwa muteraniye hano muzi mwese ko amakimberane hagati ya Muhumuro na Bumanzi ataraya none. Murabizi ahagana mu mwaka w'igihumbi cya 1920. Oya, twagusabye kuvuga ku byo uregwa, ntitwagusabye kutubwira amateka. Nyamara ariko nibyo nari ngiye kugeraho. Ibyo uregura byemera ntubyemera? Ibirego ndegwa byose ndabyemera uretse ikirego kivuga ko ndi umwe mu bateguye umugambi wo kugira n'abanyabumanzi. Ibi ni byose urabyemera rwose? Ariko uko umugambi washuzwe simbizi rwose. Nayo manama mwavugaga yaberaga iwanjye nge nari mfite akabari, ubwo rero wenda hari abaje kuhanywera bakakora n'izo nama, nge rwose ndumva nta bizira. Musabwe gutanga umutuzo mu rukiko. Ntabwo mwazanywe no gusakuza. Mutuze. Gakwaya, muri ako kabari kawe nta bantu wabuze cyangwa wumvise bahakoreye inama bacu umugambi wo gutera abanyamanzi? Ushobora kutubwira amazina yabo? Nyakubaha mucamanza, numva ntabyibuka neza. Cyokora mumpaye akanya gato nkongera kubitekerezaho, ndumva nabibuka maze bose nkababwira.
Shema. Karame. Reka twikomereze ibiganiro twari dutangiye. Kagiye mu rurya niba araje no kuneka ko ndahana akazi ke. Akuzi ko nange nabiketse batamuri. Hamga n'umuntu je yibarisha ubusa kuri ya ntiyagenzwaga nibindi. Ibyo biramureba. Sinzi ni wambwiye ko ngo nawe ari muri kagaco kamwe na Makananga. Hehe. Komeza unyibwirire rata. Utunga kugira ngo tuve muri ibi bigeragezo byagenda bite. Ewe, numvaga twashaka uburyo twibanira nawe tugishije inama. Haza amatiku n'amazimwe bikarangira. Ayiwe, Shema, ubwo nicyo gisubizo ubonye cy'ibibazo turimo koko? Nyamara numva aricyo cyarangiza ibibazo. Kuko mpamya ko ari iwacu ari n'iwanyu babonye twibaniye. Batakongera gukurura itiku kuko baba babonye ko byose birangiye. Shema, sinzi neza uko abanyu bafata iki kibazo cyanjye nawe. Ariko njye nkubwiye ko rwose mama na musaza wanjye rutaganira baramutse bumvise ko twanararanye ijoro rimwe gusa. Sinarara kuri iyi si ya Rurema rwose. Ese kuko batamuri. Urumva ubuzima tuzakomeza kubamo kugeza ryari? Icyo kibazo sinzi uko nacyo gusubiza. Ariko nanone siniyumvisha ukuntu twafata icyemezo nk'icyo tugaturi muhumuro na mumanza hanyuma tukazagira umutuzo nk'uw'abashakanye bakundana. Icyo nkubwira ni uko ibinkubwiye nabitekerejeho. Kuko njye Shema si ukubeshya gukomeza gushengurwa n'intimba yo kukubona nk'ibibazo urimo. Nakwemera gushengurwa niyo ababyeyi badutera nyuma y'uko babonye kuri umugore wanjye. Shema, karame. Erega kuba umugore wawe simbyanze kandi ndumva nawe utabishidikanyaho. Ariko nanone aha noneho ubwo wumva ikibazo ari ugutura imuhumuro cyangwa ubumanzi, reka tuve mu karere twigira ahandi kure turangize ikibazo. Twemere dusangire imiruho y'isaho kugira ngo dukomeze dushegeshwe n'intimba twihamenye y'abasetsi. Ukabumva se twavuna tukajya heshema? Twashaka indi sitariye kuko nawe urabizi neza ko iyi turiho itigeze dushaka na rimwe. Uragira ngo tujye kugwa ku gasenka cya gitutse Shema? Oya, humura tuzabaho umukunzi. Kandi ushatse wakwemera. Kuko n'ubundi kuba utariho nk'uko umerewe cyangwa jyewe numva birutwa n'ibyo nkubwiye. Icy'ingenzi ni ukubyakira gusa. Ese ko nshimye ko nemeye ko tugendara, twabaho dute twazatungwa n'iki? Itera amapfa itera n'aho bahahira ashaka mukunzi mwiza. Nyemerera gusa umbwire niba wemeye twuzuze umugambi, ubundi ntangire ntekereza aho tuzajya n'aho tuzaba. Ese waba ukinguye iryo dirishya numva hatangiye kuza n'icyokerera. Sama we, ndari utaganira na mama ho kanyagwayo bahashyira mbacuruje. Utaganira? Sama we, turapfuye noneho. Bawe, yewe noneho katubayeho. Igitenge ukenyereye, ubundi wicare muri iyo kasike. Baraza kugira ngo ni umukobwa natunganyirizaga imisatsi Shema. Reka mpite nkinga n'urugi. Ihishe n'izi nkweto zanjye batamuri. Ihishe nkinga. Ihishe n'izi nkweto zanjye. Reka mpite nkinga n'urugi. Noneho byanjye birarangiye. Utaganira na Sani Nganda. Atamuriza! Batamuriza kinguye twamenye kurimo urumva yaba arimo se kingura ko tuzabitubiye ati yaba arimo ra yewe fasha tugonda gure urumva cyangwa bagomba kuvamo batamuriza kingura. Nabonye Imana ikingura se mukakibi nawe batamuriza twabonye bucya. Nari nzinduwe no kuza kureba ko nyoko na musaza we bareba gusize amahoro batamuri. Nsanze nanjye aribyo namubazaga bapfa kure. Mbega abantu njye numvise induru n'urusaku rwa rutaganira na za n'inka, ariko ntinya gusohoka. Cyakora rwose nigaye kuba ntagize ubutwari bwo guhurura ngo nanjye nze mutabare. Ngira ngo namwe mwabyumviye mukakibi nawe bapfa kure, numva ntabona icyo nongeraho. Ariko se mu by'ukuri ngo bashakaga iki? Wabahunze ukabaha amahoro bakwibanye nawe ukibana. Ngo bari baje kureba niba ibintu bibwe ari igihe babyibishije ra. Ko nibishije ibyanjye hari ibyabona atwaye. Ariko se ahubwo ko numvise ngo bahasanze Shema, ubwo babyitwaye mute batamuriza wakanyaguwe. Wahora ni iki ko nanjye nje nikandagira mu kakiri. Ngira ngo turamusanga hari intere. Bari kumukurayo se ko nanjye ariho agatima kare kare mwa babyeyi. Ane ko reka bakamutse na hejuru da. Ameje ku buryo bategeze basobanukirwa.
urukundo rw'abato namwe. Ubwo se wamwishije ko mbona inzu yawe ari ikirongozi kitagira na kumba cyangwa nibura ko yabe hari n'inyegamo ihakingirije? Yehoraje. Nabaye nkiwakubita amaso utanyanyura agatenyera n'inkenyenda akamuhara agakenyera ubundi mpita mutwikiriza amakenyera agatenye bazabwira ko umugore waje kudefiriza ariko cyangwa kabigase ko nta keza koko pe kanase ko nta keza nyamara turaseka kandi ubibabaje cyakora koko utuntu twawe twose batureba baratwara pe ntacyo wasigaranye se ko nababereye bamba nkanga ko banyinjirira mu nzu maze bashatse no kumworobana ngo basubize mu rugo ku ngufu ndi yangira ariko ngo bagenzwaga n'ibintu gusa ihangane niko bimeraho muri bihe byose ntibihora ari byiza butamuri ariko komere ku rugamba aho umuraro uri hafi kurangira ubw'imanza zigiye gutangira kandi hakaba hari abemeye ibyaha birashoboka ko urwikekwe ruzagabanuka hagati y'abanyamuhumuro n'abanyabumanza ariko se buriya biriyo urumva hari icyo bizatugezaho bapfa kure bizakitugezaho rwose ngenda byizeye ubutabera nibukora neza bugacukumbura ibyaha byose ntawe bukingiye ikibaba birashoboka ko umwe n'ubwiyunge butazatinda kudusakaramo cyane rwose nanjye ndemeranye n'abapfa kurera ko ubutabera bukora neza bushobora kunga abafitanye ibibazo mu kakiri cyane gusa njye sindabona wagiye muri izo manza numvise ngo mbwire uko byari byifashe yewe njye narindi yo reka mbigutekereze neza batamuri yewe nanjye ejo narindi ariko reka mbateze amatwi nta kintu cyanshimishije nko kumvaga kwa yubwe ahaguruka imbere y'urukiko akiyemerera ibyaha bye kandi ntawe umushyizeho gahato yarabyemeye kandi hari n'abandi babyemeye nuko igihe cyabaye gito ntidushobore kubumva bose kuko Gakwaya yemeye ibyaha yakoze ariko se kuki yahakanye ngo ntiyigeze agira uruhare mu kubitegura erega mfite ibibazo Anastasia nuko ngira isoni zo kugira umbibwira ngo batanyihera urw'amenyo niba ari ibibazo by'ibanga koko cyakora ntabwo byoroshye kugira uwo ubibwira yuriya gukora ni iki ariko nanone rero unyizeye ukabintekereza byakuruhura umutima rwose kugumya kuba ngenyine nduva bimaze kunanira Anastasia ubundi ni ikibazo nkeneye umuntu tugumana akamba hafi kandi oya ni ikibazo nakureka ndekera igendere ngahura muke noneho reka nigendere wa mugani ariko rero igihe cyose uzanyenera uzaze rwose nzagutega amatwi ningira icyo nshobora nzagufasha urumva dore rwose nk'uwo mu gihe wari hano numvaga nishimye none utangiye kuvuga ibyo gutaha numva ntashywe n'ikintu cy'ubwoba ntazi aho giturutse ariko nyamara ndabona ko ufite icyo nkinze nubwo ari uburenganzira bwawe bwo kumpisha rwose yuri ariko ndabona unkinze ariko ubundi ndagwishira iki wa mugani ko ingenyoni mwaganiriye utarirya agahanga si uko se nyine umva rwose ngira ngo nigeze kukubwiraho gato ku bucuti bwanjye na wa mucuruzi witwa Martine ntabwo ubyibuka yee wigeze kubimbwira koko igihe wanyerekaga kaga telefoni yaguhaye rwose rero mu gihe twari inshuti numvaga nkomeye kuko numvaga ubucuti twari dufitanye bwari bumfitiye akamaro gakomeye birumvikana ariko bimwe bigeze kumbwira nibyo byaje kuba none ubu twarashwanye neza neza gahore ngo bimwe nigeze kukubwira ibihe se ko tujya tuganira ku bintu bitandukanye yuriya ntibibuka ko bigeze kungira inama umbwira ko kugira inshuti ari byiza koko ariko ko ngomba kugira ubushishozi mu kuzihitamo ibyo koko nibyo ndabyibuka koko nigeze kubikubwira nyuma ya cya gihe rero nagize ntya ntemberana na Martine asaba ko turyamana ndiyangira ngahore aho ntunyumvira se kandi dutandukana nabi ndetse turakaranije cyane none rwose nduva nkumva ibiganiro byiza twagiranaga yewe niko ku kibazo cyawe kuko ndumva gifite ishingiro wahora niyuriya ariko ibintu rwose ni iki burya kandi kutagira inshuti muganira ni agahinda gakomeye nako wahora ni iki ko ari njye ubizi ni agahinda rwose ariko nanone rero bene iyo nshuti ikugusha mu mutego nk'uwo nguwo nta nshuti irimo nayo ni inshuti mbi kuko ishobora no kugukururira ibindi bibazo byinshi iyo nta nshuti irimo rwose none se wangiriye iyihe nama ko mukumbuye cyane kubera kuburo tuganira Anastasia komeza ubitekerezeho ureba uko wakemura icyo kibazo ureba ukuntu wagikemura mu bushishozi Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
mwese mwese mbasabye guceceka kuko nawe twahe ijambo wumva adashobora guceceka kandi yabasohotse hano ni mu rukiko ntabwo ari mu isoko mugenga nakomeza tubwire ubuhamya bwe niwe twe twahe ijambo murakoze bwana mucamanza kunsubiza ijambo mbega nk'uko natangiye mbabwira ko igitero cyaje mu gicugu dusinziriye ubwo nyine barabanje baramboha amazi bamfuka igitambaro mu maso bakura umugore wanjye dativa ku buriri bagenda bamukubita bamujyana mu kindi cyumba bamubwira ngo nabaye imfunguzo za banki ariko ubundi murambaza iki nimubanze mubabaze ibyo maze kuvuga maze mubakanire urubakwiye mwese muceceke mugenge niwe wenyine wahawe ijambo ndamusaba kwihangana agakomeza kutubwira mvuga se mvuga iki wa mugabo ko ibyo badukorere byari birenze uruvuge komeza dore uriya mugabo ngo ni gako yoherutse kutwiriza hano ngo aratanga ubuhamya uriya niwe wabanje kunkubitira umugore amubwira ngo akanyamumanze kasohotse ngo barashaka kumumaramo ivogonyi none arahari degemya ngo yemeye ibyaha mu byo yavuze se mwigeze mwumva ibyo bihingutse niba mudashaka kubahanira ibyo bakoze mutubwire tuzabihanire bazanyishyure n'ibihumbi byanjye 200 bakuye mu musego bakabijyana nk'aho aribo nari nabiteganyije mutuze gato ndasaba abantu bari hano ko bashobora gufasha mugenga kumwihanganisha kuko ntabwo ari ikinego kubona umuntu yibuka ibintu nka biriya akagira agahinda abasigaye hano dutuze ngaho Gakwaya nigire hino tubwire ndahari njya kubaha umucamanza turagira ngo ugire icyo tubwira ku buhamya bwa mugenga tugejejeho ibyo avuga wabyemera njya kubaha umucamanza nk'uko nayabwiye umuhamya mperutse gutanga igitero cyagiye kwa mugenga ntabwo nakigiyemo kuko njye na Kazima na Mutarutinya n'abandi twe twategetse kujya kwa Samvura ubwo rero abagiye kwa mugenga niho mwabaza niba kuko ibyo byarabaye abagiye kwa mugenga bo nibande se ndibukamo Gasore na Bayizi nkibukana n'uya Haga abandi ntabwo nari mbazi bwana mucamanza hari igihe ubundi watubwiye ko abo mwafatanije kubitegura ari bande abo nabo se mwari mwabiteguranye cyangwa mwarateguraga gusa bakagendera kuri gahunda zanyu murambeshyira ntabwo nigize nemera ko nateguye icyo gitero ubwana mucamanza sinzi naho byateguriwe ubundi bamye dufite buravuga ko ibitero byategurirwaga mu kabari kawe kandi ngo wabaga wirukanwa abandi banywe akanyweramo gusaba mu buje umugambi ibyo urabyemera oya simbyemera kandi n'ubushize nayo bakaniye ubwana mucamanza ariko se kucyumbwira ngo tuvugane vuba nk'aho hari undi muntu utegereje ushabata muri oya ntawe nuko nzi ko dufite ingenzi zitugendaho shema ubusa nagombye kukuzana aha mu rutoki rwabapfa kurera nuko mpanga ahubwo se ubu wahatekereje utera none se ko nagushakaga kandi nkaba numvaga tutakongera guhurira muri saro kandi nzi ko nimugoroba bari bakunyiciye mu maso shema cyangwa ahandi twari guhurira ari hehe koko mbwira se niba wavuye ku izima ukaba ari cyo wanshakira agashaka shema nahoranye imigabo n'imigambi yo kuzahesha umuryango wanjye ishema nanjye nkaryihesha none ababyeyi gito barangamburuje niba ugikomeje cya gitekerezo wambwiraga ejo cyo kwibanira tukazaba dusezerana nyuma rwose nanjye ndacyemeye erega mukundwa ugomba rwose kubyemera nanjye sinari nanze ishema n'isheja twari kuzakimbagirana imbere y'ababyeyi inshuti n'umuryango badushagaye tumaze kwambarana impeta y'urudashira burya nimugoroba amaze gutaha nanjye nshize impumu nari ntewe n'igitero nari nagabweho na mama na musaza wanjye rutaganira nabitekerejeho musigara negayira impamvu igihe yonsize si nk'ibyo gusa aho kugira ngo bazongere baguterere noneho bakuntange dore ko nta ntwari iciye ku mutego inshuro zirenze imwe ngwino usange maze amazimwe ashire wihogora nanjye navuye ku izima shema aho kuzongera nkaterwa wa mugani wawe ndaje ngo duhuze urugwiro ntiwumva se ahubwo numva ntawe uzatugayira icyo cyemezo twafashe twembi kandi azi uko twari twagirijwe tubishyire ryari se ahubwo
Wowe surumva waba warangije kwitegura rya rishema. Kubwanjye niyo haba ejo waza wisanga. Nibyo. Ndetse n'ubumbwiye uti tugende. Twatambuka nishaje tugashinja gihe tugana rwacu. Oya shema. Nubwo tugiye gukora ibintu twuti ariko reka twirinde guhubuka. Nibura tubanze dushake udukoresho twibanze. Kabyo mu bantu nkamwe b'ingaragu mbizi uragira ngo nzara ari wawe rimwe bukenjya gutira isafuriya cyangwa umudaho koko. Ngira ibyo wumva byihutirwa mu gitondo nzinduke njya kubishaka maze ikigoroba uzaza. Ngiye kwishingira yego ariko sinshaka kuzaza mbebera niba nta nshuti imwe cyangwa ebyiri zimperekeje shema. Kuko nawe ugomba gushaka abantu babiri cyangwa batatu tumira sinzaze nisanga. Yewe njye nzatumira Yuliana, Chantal na Martine bonyine nibo bazi ibyacu. Bityo rero ntibazaza baturyanira inzara. Nanjye nzatumira abapfa kurera n'umugore we. No kwa Muzatsinda hamwe no kwa Gihana no kwa ariko subwo abo bose ntibababaye benshi ra ndakira abo barahagije abandi bazaba babimenya nyuma ariko se wabihisha mukahirwa sha yego ra tekereza yumvishije narabimuhishe kandi ubundi ntacyo duhishana hewe twasimbutse tujya mu batumirwa tutaranumvikana ku by'ingenzi ariko disi sheri urumva gutura hari iwanjye aho nsanzwe hari icyo byagutwara. Aho uzantuza hose upfa kuba ari wowe uhantuje shema. Twahakenera tuzakinane, twakira tuzakirane, ndumva ntacyo nzicuza. Cyakora niba bitakuvuna byaba byiza dukodesheje ahandi hatari muhumuro hatari mu manzi maze tukaruhuka. Urumva se disi wahitamo nka hehe? Wareba hatazatubangamira twembi mu kazi dusanzwe dukora kugira ngo tutazasonze. Burya nkarya hafi yatwatudukuru n'utubari twa kabugufi habaheza. Hana hoze ndi saro yari ifatanye n'akabari ka yandaye yakusa amenyo yitwa manyobwa. Hewe, reka tuvuge ibindi kibazo cyaho gutura tuze kuba tukigarukaho. Uko muri hano hari uwabashaka kugira icyo avuga abaza mujyana cyangwa agakwaya ku buhamya bwabo tumaze kumva kandi mutuze gato twumvikane. Ndabona uriya musaza amanitse ukuboko menya yari amakuru cyangwa uhamya dufitiye. Ni mu mwakanye rero atambuke maze aze hano imbere tumwumve. Ngaho wa musaza we ijambo ni ryawe. Fatisha iryo bendera ukuboko kw'imoso maze uzamura ukuboko kw'iburyo urahira ugira uti yewe uvuga amazina yawe yombi. Yewe Matias Samvura. Ndahiriye abanyamuhumuro n'abanyamumanzi. Ndahiriye abanyamuhumuro n'abanyamumanzi. Ko ibyo ngiye kuvuga ari ukuri? Ko ibyo ngiye kuvuga ari ukuri? Nindamuka mbeshye nzabihanirwa hakurikijwe amategeko. Nindamuka mbeshye nzabihanirwa n'Imana yo mu ijuru. Oya muzi. Subiramo ibyo mvuze. Mutuze. Sinindamuka mbeshye nzabihanirwa hakurikijwe amategeko. Nindamuka mbeshye nzabihanirwa hakurikijwe amategeko. Ngaho utangira ubuhamya bwawe rero tuguteze amatwi. Mbere ya byose ubuhamya bwa Mugenga na Gakwaya hari icyo wongeraho? Bwana mucamanza, namwe mwese mugize inteko y'urukiko, mbanje kwisegura kuko ukuri nzi ngiye kukuvuga uko kuri. Nibyo dushaka. Nkaba ngira ngo rero kutaza kugira uwo gukomeretsa. Ibyo Gakwaya yavuze byose nibyo koko nk'uko abivuga, ariko kandi yahakanye ko yagiye mu bateguye ibyo bitero kandi hari abantu benshi bemeza ko yajyaga mu manama yabiteguraga. Ndetse zimwe muri zo zikaba zarategurirwaga mu kabariki. Ibyo ngibyo umugabo apfa kurera na Muzatsinda babihamye kuko ari kubo baje kubimbwira batuburira ko tugiye guterwa. Nibyo. None se abo bagabo bombi bapfa kurera na Muzatsinda twabona gute ngo tubatumire bazagire uko babitubwiraho? Abagabo bombi ni abanyamuhumuro ariko ni abantu bavugisha ukuri kandi batafatanyije na bene wabo mu bikorwa bibi. Uwo mwe abatumaho wese yazaye babwira bwana mucamanza. Ndavuze ukuri rwose. Komeza. Ku byo mwarimu Mugenga yavuze nabyo nyako wa mucamanza arimo ukuri ndetse kwinshi, ariko harimo n'ibinyoma yahimbiye abagabye igitero agira ngo aremereze ibyaha byabo. Ibyo byo dushaka kumenya nyine. Komeza. Muri byo harimo ngo baba baramukubitiye umugore no kuba baramwibye amafaranga 200,000. Ibyo rwose yabeshye. Igituma nemeza ko yaba babeshyira nuko ntawe yigeze abibwira kuva twaterwa, kandi nkaba njyewe narigeze kumwiyumvira avuga ko azabahimbira ngo bakunde bahabwe ibihano biremereye. Komeza. Ndetse icyo gihe naramucyashye.
ndamubwira nti yavuze ibyabaye ko bihari arahimbira arabahimbira kubera iki murakoze wonyabwange bwa rumwe kugenda ubanze wica umwaka use rutagane mvane imbere bya bikoma byawe si wiramo kunera umwaka mukamiti udatuma ntumareho umujinya mfite ego wasiwe ariko se nakoshije iki rwose rutagane kuva nimugoroba nakubajije ikosa nagukoreye ngo ngusabe imbabazi ntunarimbwire kose ibi byo kumena igikoma byo bije bite wati impaga se ari cyo ngusabye ni utagishaka gasi ukireka nibura abana bakakinywaho kukimena bimbabarire sije mbitewe n'umujinya mukandi cyakora koko ndakosheje kandi ndangije ariko sujya gukoreshwa n'umujinya wotewe n'iki rutagane nimugoro wako wavanye hano na mabu kwe tutigeze tuvugana nabi sha batamuriza batamuziza yarayansuzuguye banirwanda ariko mwihorere ntabwo azatinda kubona ko yibeshye yahore batamuriza se kandi waya gusuzuguye muhuriye hehe uri barisha ubusase mafutiye nka satano yayobewe Ikintu cy'umukobwa ryagize kwikura mu nzu ritayimazemo na kabiri. None rigiye no kwanga kugaruka mu rugo. Turi bihendahendeye aho manirwande ni ishyano koko. Warayimwegereye se muganira kubyo kugaruka mu rugo ari yangera utagane. Tuganitse tuganira iki? He? Uriya mbona nabo ni gihe cyo gutangwa ndaganira nawe. Nibura niya nsuzugura ariko akubaha mama ari we nyina. Nicyo cyambabaje. Ese mwari mwajyanye nawe haramuhendahendeye yangira? Ariko twagiye kuba tumuhendahendera iki? Kwa twari tumuzanye wawe se kandi yagize ngo natwe twari tugiye kumurongora kumenya kana rwa intinyi tere burya twavuya hatwiyemeje ko tugiye kumuzana ku ngufu aywe ku ngufu koko rutagane ku ngufu nyine nuko mugezeyo yewe twageze se tunamusangayo akagira imana we wagira ngo imbwa zamuriga se mu karenge ntajye yicara hamwe twategereje nuko hazimi buya tumariye inyuma y'urugi nibwo nahise ngira ntya mbanda ndamucakira ndamukurubana ndamukurubana he he ubwo amukurubana guri kumwe na nyina none twari kumwe nyina tore yaducike hirya ngaho kuruzitse rwo kwa kayivuka nakinero cyambabaje nkuko ntabana bacyuraga ihene batuhaya akamu cyo baratumwaza aho sha azabyishura ariko arabeshye ubusa tu ariko se rutaganira kwa rukungwe inkotsi ivuga nk'izindi nyoni bakayitera amabuye ngo ngiyo kanwa kabi muratangiye ngo kuko mwebwe mukuru bana umukobwa we nkumi kumusozi mubamwumva bitagayitse cyane cyane ko nta niko naringa tanga ikindi bavuga kandi ari nawe umwoshye ndabyo bwo wowe winca mu ijambo reka nkubwize ukuri zikamwe zitanye rutaganira ugize ngo iki utaguhaye icyubahiro cy'ubuto n'umuhi cy'ubukuru batamuriza arakuze n'umukobwa uzi gushyira mu gaciro aho guhora mu mukoresha ingufu Nimumwumve kandi mumwe yaguye mwicare mu ginama. Vuga uvuye angaha ni mu mukigiki. Uzamusange mu bani. Wabyumvise? Aha.
tuvugane se tuvugane iki jewe rutaganira mfite umwanya wo kujya guta kuri ya ncakarafu ino fumbi naryo harya wanyetse umunyu n'isabune zingahe rita ngo yego mana nyagasani nigeze nkwaka umunyu n'isabune se ko nakwatse amakoro aho yabiri y'utumesa n'utunyanya twa 50 yuriye winse karita ukagira imana aho ubufasha mu gahinda gasigaye karangasha umutima dore ngo kuko nsigaye narabayeho gacikawe no guhomba ndaza guhomba uzi ko hari nawo sigaye ngarurira batanyishyuye cyangwa wanyishyuye tugatera amahane nanze kumugarura ngo ntiyishyuye ewe aha ibyo byagufashe ryari se ko numva ari uburwayi udakwiriye gukinisha yuriye ewe mbimara igihe kitari kirekire ariko nyine numva ngiye kuziruka ku musozi pe ese wari waganira na Mukahirwa cyangwa se n'abandi ko bagufasha ntibakubwiye ko uyu muntu avuze ibibazo bye yumva aruhutse ewe twigeze kubiganira kandi rwose numvaga byarangiriye akamaro rita ariko muri iyi minsi hari ikibazo kinkomereye nagize n'uyu numva cyaransubije inyuma ndetse kurusha uko nari meze nyuma y'igitero reka rero nkubwire Yuriyana ndakumva mu minsi ishize nyuma y'uko baterura batamuri zamukuye iwanjye nanjye numvise binkomerekeje ibinyibutsa ibyo bitero byaduteye yewe narabyumvise ariko nagerageje kwitoza gusubira mu buzima bwanjye bwo hambere none ndumva nararuhutseho gato tambuka ariko wicare dore ngaka gatebe maze umbwire neza aho waruhukiye nanjye nzagiye urita rwose nuva umutima wanjye wenda nko gusandara dore agatebe ngaka nihutaga ariko rekane kugusiga muri ako kangara tete Yuriya urakoze n'ukuri intimbi irababaza nuko burya utaraburo wagira ngo yabunya yo urakoze cyane kwemera kuntega amatwi ndumva ungaruriye icyizere dore kuva ziriya manza zatangira natwe abanyamumanzi tukabona aho tuvugira ibyatubayeho bituvuna imitima nagiye yaka kabiri gusa ese nawe wagiyeyo ariko rwose numva hari icyo nahungukiye ku buryo ntazigera nsibayo yewe nawe rero ndabigushishikarije kandi nzi ko nutanga ubuhamya bw'ibyo wabonye n'ibyo wagiriwe cyangwa ugatega amatwi ubutangwa n'abandi bizakugirira akamaro erega rita ndakomera ibyanjye si ibyo kuvugwa nari nsanga mu gikomere nyine cy'ibyo byose nabonye ubwo twaterwaga ariko noneho nsigaye numva cyarabaye umufunzo rwose kubera ibindi bibazo bikomeye mperutse guhura nabyo bibaho ariko ihangane wicika intege nawe sinaguhisha reka nkubwire wenda wanyungura inama rita mbega hari hashize igihe mfite umuntu w'inshuti du ihangane gato mbanze nitabi telefone sharita ndaje buretse yewe nagize imana se akaba ari umpamagaye we reka nzi ndebe imana wafashije kuko asiki we uhise mwisha umutwe ninde kandi ko nari ngize ngo ni Mariti ndumva iki gitelefone nana kijugunya rwose umva rero mwivugira rimwe nimureke twumvikane ntabwo iyi nama ari yo guterana amagambo di mbe mworoheje ngira ngo dutangize iyi nama yaduhuje nk'abanyamuhumuro twabwiye ko tugira ngo twigire hamwe ibibazo bitwugarije by'abashaka kudutanga ngo baratanga ubuhamya aboje ari wabatumye kuko ngira ngo namwe murabyiyumvira ko batatwifuriza amahoro muranyumva neza banyamuhumuro ntungane mutwari rutaganira de mwese mutitse muzarume giho bakame ikimasa maze tuzareba kabo nubwo butabera biratana murumva ndabyanze rutaganira nawe kananga mwishuka abantu ngo ngwiki tugomba kuvugisha ukuri ibyo twabonye kugira ngo dufashe ubutabera kugera ku bumwe mwabonye ahowe ngo tuzarume giho oya niko ngebyo ntabwo byeye nta munyemanzi twatanu sha iyo mfa kurera uranje mu ijambo nkandi
ko nta nuwa gutumye muri inama nange ndavugije ahubwo se mutware rutaganira haruko twari twanze gukurogwa ukivuga ugira ngo nitwajwemo kandi kubore cyabuka inyuma hari urebe yazanye na zangare cyizigize abavugeze babanyamumanze ngo ninkanga mugayora reka nunganire bapfa kuri rutaganira nawe kananga dore hashize igihe kirekire hagabwa ibitero ku baturanye bacu banyamumanze none nkaho mwahujwe no kwibukiranya ibyo mwakoze ubwo mwateguraga icyo gitero ngo muzaje kwisabira imbabazi ngo mwibukiranye ibyo abo mwafatanyije murage inama mbi koko wowe bapfa kureya nawe muzatsinda niba mushaka amahoro niba mushaka kukabona mbare kabiri mutekiranga bigomya gushuka abantu utaganije igihe kirageze ngo tinyuke kubaka ukuri twamagana ikinyoma nta mpamvu yo kudusohora rero kuvugisha ukuri twaracecetse bihagije ntidushobora kugumya guceceka tuzi aho byatugejeje nagira ngo ngire icyo mbasaba mumbabarire gato nyango ngire icyo mbasaba nuko mwatuza tukumvikana mwiterwa imidugararo n'abashaka kutuvangira ngo tutagira icyo tugeraho ndabasaba gusohoka ku neza inama yacu igakomeza ndabivuze oya rwose natwe urubyiruko ntidushobora kwihanganira ibitekerezo nk'ibyo by'ubutabera twiyemeje kurogoya inama nk'izi zisenya dushyigikiye ibyo muzatsinda n'abafakorera bavuga nibyo rwose yewe mvuze ko musohoka ku neza niba mwanze mutubwire tubasohore ku nabi cyane cyane we batamurize ujye umenya ko tutagana ujye wirinda kunshogoza umarege ryahana inyoni yewe ariko muradusohora mu nama kubera iki mwabanje mukadutega amatwi natwe tugatanga ibitekerezo byacu rutagani ku bitekerezo binyuranye bishobora kuzuzanya aho kuba intandaro y'amacakubiri muradusohorera iki rwose mwaretse tugasenyera umugozi umwe tugaharanira amahoro hagati yacu n'abanyabumanzi mwabaye intwari mukemera ibyo mwakoze mukabisabira imbabazi mugafasha ubutabera kurangiza inshingano tugasaba imbabazi turateza ubwega dushishikariza buri wese kuzavugisha ukuri ibyazi ntawahishe nta n'uwahishiriye kuko ari bwo buryo bwonyine bwo gufasha ubutabera gukemura ibibazo hagati y'abashyamiranye tugomba kwamagana abashaka kuyobya abacamanza batanga ubuhamya butari ukuri kimwe n'abavuga ko bazaceceka ibyo babonye kandi ukuri ariko mufasha wa mbere w'ubutabera ndavuze ngo mwiyite urubyiruko mwangirwa rwumwe namwe mwigeze abavugizi b'abanyamumanzi musohoke muri iyi nama n'itaraba nabi kandi ntimuzongere no gusunutsa ubuzuru muri iyi nama kumera dativa we utashye kare sawa masaha kujya kurukaragezera mba ninaniriwe komera nawe Marti amakuru y'iminsi myinshi se ko wiburishije sera akazi kenshi ariko rimwe na rimwe ndaboneka da ahubwo niwe wabuze ese ko ejo nibwo twari mu rukiko hari haje abanyamanzi benshi baje gutanga ubuhamya bwabo ariko we nkabo ntarakubonye dati ese nawe wari wagiye kugwiza umurongo w'izo mburamukoro Marti siko nari nzi ko uri umuntu wiyumvisha none nkaba nkuvuyeho nawe umva dativa kandi maze twese twe twabyishimiye kuko tubona ibintu bigiye kujya mu buryo ubwo butabera butangiye kurengana abakoreye ibyaha nawe ngo ntinajye kugwiza umurongo w'imburamukoro ingenzi ko murushywa n'ubusa kuko mwiringiye ibidashoboka dutese dati kuri kiyumva ko turushywa n'ubusa kandi ubutabera nibugera ku ntego bwiyemeje buzacukumbura byinshi uzi ko hari n'ibyahavugiye bamwe muri twe tutari tuzi ariko mwagiye mureka ubupfumu ukamenya gushyira mu gaciro Marti ibyo byose byari kuzagenda neza iyo muri twe abanyabumanzi hatabamo ababangamiye inzira y'ubutabera kubera umubano bafitanye n'abanyamuhumuro ariko nzi ko ibyo mwizeye bitazagerwaho birashoboka se ko ari umunyabumanzi waduca ruhinga nyuma akabangamira ko tugomba tugakarenganira twagiyewe n'abanyamuhumuro ku mugaragaro ko wumva wari uhari se ntabwo wiyumviye ko samvura yavuguruje ubuhamya bwa mugenga kamukoze isoni mu maso y'abo bagome ntibishoboka ibyo bishobora kuba byarabaye natashye kuko hari umuntu twari dufitanye gahunda ngo yamuvuguruje atese cyangwa yagamije ikidati aha ngo ntiyavuze ko abeshya se twe tutateweho kabyara we ye ngo mbese nka mugenga bari kumutera bamwiba iki ko ntacyo atunze ngo ntacyo atunze se ntakore amafaranga cyangwa murusha umutungo cyangwa koko nasize mugenga amaze gutanga ubuhamya bw'ibyo bakorewe avuze n'ukuntu bashatse gufata ku ngufu bakanamukubitira mu maso
ngo bakabatwara n'amafaranga 200,000. Yego cyokora koko yari yashyizemo umunyu nyine kugira ngo aremeze ibyo badukoreye. Wowe sinabiguhisha kuko nzi ko dushyize hamwe. Ariko samvura nk'umunyabumanzi ntiyagomba kumuvuguruza. Ubu ni se mugiye mwakabije kimwe byavuze dati. Siyumvise ko bashatse gufata ku ngufu bagateshwa n'induru yamaze kuba nyinshi. Yego ibyo byarabaye ariko ibyo kunkubita no kudutwara amafaranga nibyo yiyongereyeho. Aramaze ahubwo yabongeye bikiyongeraho n'ibindi. Nawe nyine yamenye ubwenge avuga ibidashobora kubonerwa ibimenyetso. Ako se urumva ibyo Samvura yakoze byo kubeshyuza mugenga basangiye gupfa no gukira ari byo koko Mariti? Oya byo yarahemutse nubwo byari mu makabya nkuru ntiyagombaga kumuvuguruza mu ruhame. Ubwo nibwo bunyangamugayo imaye wo kagira Imana we. Ubusanga abwira abantu ngo ukuri niko gusa n'umubano mu bantu kanawushyigikira. Ko atajya kubwira abanyamuhumuro se ngo nabo bemere ibyo bakoze. Baga ko ayo barata ngo bemeye icyaha, sinumvise bahakana ko bagiye mu nama zibitegura. Ahubwo se kuki batavuga nabo bafatanyije ngo Rutaganira na Kananga nabo basubizwe mu buroko? Mutuze gato dukomeze twumve ubuhamya bwa Gihana. Twari twacumbitse kubera urusaku rw'imvura ku mabati rwaturogoye. Niba hari rero yaza agakomeza aho yari yagarukiye. Murakoze nyakubahwa kwa mwongeye kunsubiza ijambo. Nk'uko nanatangiye mbivuga, ubugome bw'abanyamuhumuro bwatangiye kera ubwo bantegeraga mu nzira bakankubita bakansiga ndi ntere bazi ko napfuye. Urabeshya! Ntandaro yabaye igihe mpumuro hamburwaga uburenganzira bwo guhinga kabande. Muraseka iki se ibyo mvuze si ukuri? Yavuga ndi isonzeye. Ryanyuma jyayimo, umenye ko mu rukiko havuga gusa uhawe ijambo. Kuva kare nakwiramye ariko nze kumva. Niwongera uhanishwa ibihano bigenewe ababangamira urukiko. Ngaho Gihana nakomeze, uti ngo bagutegeye mu nzira ryari? Bantegeye mu nzira kera cyane, ubu hashize nk'imyaka 2 cyangwa 3 yuzuye bwana mucamanza. Abagabo ntanga n'isamvura namuzatsinda bantoraguye nagiriwe nabi cyane, kandi no muri icyo gihe twari mu kiro cya data mu Nyemanza. Oya, turashaka amakuru cyangwa uhamya ku byerekeye igitero cyagabwiye mu manzi gusa, nta kindi dushaka. Nyamara bwana Jiji, njye ndabizi byose nuko mwanze ko mbivuga. Ndetse n'amategeko y'ibyo nayo nayo ariyo. Mutuze. Gihayimana akomeje kwiyama kuva mbere. Ariko niba udashaka gusohoka ku neza, niho njya ndasaba abashinzwe umutekano bakunsorere. Urumva? Yego ndabyumvise bwana. Mbabarira ndacitswe ndayura. Ariko ndashonje. Abashinzwe umutekano ni mu musohoro uyu mugabo ubone gukomeza. Ubundi kurasa Nesuko bari kandi shaka nakawe. Nese kandi kutaza gukurura atutadufatisha. Numvise ko ramwe ni kwero ha. Aho ubase mazatsi ndana titanta. Deba za ni bitaza kubona amazi. Niba ngamba mere na bigwase. Akiri imiri. Yes. Nese ka gutsikije. Nuko menya ko uyu manganya. Nubura mu kukure. Umenye ko ari wowe nza kwikubita mu majimbi. Dore bundi ya munyite. Aku yang muncul aje jadi jadi bari. Nah, ini kamu dari aje jadi cakap aku jadi ramu muka teu kamu bujingu atas aku tu cik. Nah, ya biasa aku jadi ngasa aku turu kau sana tu cik. Masa yang buka pun aku kini aku bor sana kari minggu ada tang aku habis. Ibu syukur ni, ibu syukur ni. Lajar aja aku yang kan. Ibu yang berenggur asa tau kamu punya angkat jadi ni kan. Mama we, chinga vuba, numvise abantu bavugira inyuma y'urugo mama. Rekanze iki kigingi ko nawe ugira ubwoba gakanje. Narimvuye ko hano azankwiziri ku irembo. Maze numva umuntu ukororera ari iruhande rw'imyugariro. Rw'imyugariro kiri. Maze
nkizigeza mu gikoni numva undi ugenda inyuma y'inzu ayiwe nagira ntimanirwa za mama we naravuze utaharya ijuru rya muzatsinda ubu turagira dute ko nazadahari ubuse tuvuze induru papa yaje turagira dute muri iyo nzu kuko yewe yewe ubanza wari we numva narengiye kuvuze induru none ndumva saje hari kigingi mwana wanjye reka tumutegereze hari ubanza ari bubateje turagira dute twenyine mwana wanjye hariya ndarashyira tugere yo muzatsinda suriya wari witahaniye akanyamuneza aho bari abagabo baratuma kagera niwe naho ubutaha Nabashize hamwe akera kumbo dozo rukundo shuti